Yo turagarutse kuri ino nshuro noneho ibi turagarutse kubera ko hari ibintu byabaye, hari ibintu tuje kuvuga, hari ibintu tuje kubarabura, hari ibintu tuje kubereka. Ntago tuzi aho hari impamvu itumye tugaruka, kandi niyo mpamvu ituma duhora tugaruka kubera ko hari ibintu biba byabaye kandi ibintu tuba tugomba kuvuga, ibintu tuba tugomba gusesengura, ibintu tuba tugomba guha abantu, tukaba twabarangira vuba byihuse, tukanasesengura what does it mean. Noneho tukaba twanareba inyungu zirimo, tukaba twareba bizafasha iki, ubutumwa burimo n'ubuhe, cyangwa se tukananenga tukavuga tuti se ni ibiki tukibaza ibyo ari byo natwe. Byose icyo nicyo bita byose hamwe ibyo tuvuze ni kuri za reagisiyo. Ni reagisiyo rero niyo tuje kureba ino boro, tuje kureba ibyo ari byo. ubwo rero wenda bano banshara uti ubwo kubera ko n'ejo twari kumwe, ariko rero ubwo gahunda iracyakomeza, ni ukuvuga ngo ikitugaruye nabyo ni bori irenze. Urabona ko uno mukobwa nawe yaracecetsemo, yanga igaraze, nawe ni umukwini mukuru, nta nubwo yigize ahagarara. Abayisenga kweri ararenze, nawe ni umurapakazi nawe urenze. Yagarutse ahondagura boro ari kumwe n'uwo bita Papa Cyangwe, bahise pa ni ba. Ubwo rero boro niyo mpamvu tuje kwirega gita kugira ngo tuyisesengure, namwe mutubwire mwamvize mute, namwe mutubwire ni ibiki bigomba guhinduka, natwe nanjye hano mwe mwambwira ati ni ibiki nahindura. Urumva ko biba bigikomeza murankozora tugakozora na bariya nabo tuba twavuzeho, nicyo bita reagisiyo. Ubwo rero noneho reka duse naho mbabongeye kugira ngo mujye kwirira mwayibonye, tubone kuyisesengura, katuyumveho gato tuze tuyisesengure, turebe na importance yayo cyangwa se consequence yayo, negative cyangwa se positive. After turahita tugaruka. Putain de merde. Boro no kutangira. Young Chris Mama Loud. Young Grass. Navuka imangiri dati straight ya ndeze kigengo rafata. Nahazi yo life iri chipu, vibe iri top ni mic na shata. Simba gafundi maniga gafundi gasimba. Gafundi bafunga masinga na haba sali tukafunga matimba. Fani na honi game ya nyati hari nta mumani. Napfuye nkivukura bizu watwise uruhinja yabyaye mu queen. Nanze kubaho nk'abandi bakobwa bafite abahungu bahebeye ibyabo na handi hangu na rap. Empire na femme na dream. Putain de merde. Sigil papa. Turacyari mu kazi, life n'insazi, ibyo zirangirwa busazi. Kuhamenira so mugari gaso bisaba gusoma ibitabo. Gusasa imigera position isarira cyane mu bitaro. Zirenze ndacyabasamo, gabanya mic ndacyabirimo. Gang, chazu gang, ibintu turimo birakurenze. Gang, chazu gang, ibintu turimo birakurenze. Sigil papa. Boro wayumve, boro ni boro irenze, ni boro ikaze cyane. Urumva ko ni diru ya danger. Ntago bigize bipanika cyane ngo bajye kuvesinga ibintu byinshi, ariko urumva ko nta wasi
urumva ko nawe aba nakumbuye bikomeye uriya mukobwa ngira ngo ajya agenda nawe agatuza ariko nawe nta wasi. Ubwo rero wenda sinzi ngo boro muraza kubumva mute, muraza kuyifata gute, ariko ni boro nkeka kurenze gukora ibyo byonyine umuntu abasha nakumbuye. Ni boro ibiteye amatsiko, ni boro ikaze cyane. Urumva ko Young Grace yaje barabura cyane, yaje ababwira ati uwo mwise uruhinja yaje kubyara umukwini, mwamwise ibintu byose mwazanye, abagomba kubarabura rapa ntabwo yaheza. Ubwo rero kuri no nshuro ni ndagira ngo mbarabureho kugira ngo namwe mukurikirane. Ngira ngo uyu munsi nta nubwo ndi bubarambire, boro bahize pa. Ubwo afuta ngira ngo wenda twahora mu kindi kiganiro. Noneho ino boro ngira ngo reka tuyisoze nayo nta nubwo irambiranye, mutagira ngo simbarambiye cyangwa se wenda muvuga ngo ngiye vuba, kubera ko ino boro nayo ntabwo yarambiranye kuko nta nubwo yujuje iminota ibiri yaburagaho amasegonda 7. ubwo ifite umunota umwe n'amasegonda 53. Reka boro tugende tuyikurikirane. Sikiri papa. Yeah, that's so good. Wibuke boro uyikurikirane isoze. Like niba wayikunze, subscribe byo abari imbere ngira ngo, then ushyire komandere tubwira ati mugozore ibi, mugozore gutya, cyangwa tubwira ati that's so good, so big. Ibyo byose nta reaction namwe muba muri reagita nkuko nanjye mba na reagise nko kuri no boro. Hari impamvu mba nakoze ino reagisi. That's so good, that's so big man.